birihuta ndabizi ko hari ababyeyi bacu hano tutari kubasha no kubumbura akanwa tugomba kuza tuza tukabategera ariko iyo wabyaye umwana ntakura izo nzambi babwira umwana yitwa igikuri ndabizi hari abantu baza bagira ibibazo mu rubyaro warabyaye nk'abandi bwacu umwana akagira ikibazo mu bakigize narakigize ariko icyo gihe birakubabaza nicyo gituma numva fyere yacu iri mu babyeyi bacu batureze ashimwe nukuri ntabwo mwibeshe nimuzoza mwumva kanaka aravuze uza wama wikubita ku mutima uvuze ngo sinaruhiye ubusa narabyaye ndarera ndakuza ashimwe ubu turabizi neza iyo dukora ibi niyo uririmba uza wibuka indirimbo aho wazikuye kuri umwana hari umuntu iyi ndirimbo igihe nsasa n'uwayihawe mu mutima hari umuntu yari umupagani kandi yari umusore ngo amare gukizwa akaririmba iyi ndirimbo namureba kuko nari muzi mu businzi bwe twe twari batoya kuri we iwacu noneho akaririmba kisima cyarekinda akayiririmba kuva icyo gihe nicyo gihe indirimbo yangiyemo kayikunda na ubu ni umukozi w'Imana iwacu ukomeye wanasigaye muri Minembwe kandi nzi ko ari umuntu ufite igikinga afashe ashimwe ibyo nibyo nshatse kubabwira ngo hari ibyo twagiye twiga kugeza n'ubu ababyeyi bacu batwigishije abaturi kumwe ku by'ukuri hari ibyo twabakuyeho rero reka dusome ibyakozwe n'intumwa isura ya mbere n'umurongo wa 8 umuntu wobangukaho gusoma nimba bahari noshe hivuze bamwe ntumvise yofasha mama mera arahari wenda n'abandi gufata ijambo hore umundi musozi reka nsome amaso asigaye yongerwa hayandi reka nsome kagerageza mwihangane haravuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu ni Yudaya yose ni Samariya no kugeza ku mpera y'isi ashimwe amen uyu ni umwuka wera iki gitabo kizakozwe n'intumwa ni igitabo cy'umwuka wera ni igitabo kiza kivuga abakizi neza abasesenguzi ba Bibiliya bavuga ko iki gitabo ari igitabo cy'umwuka wera igitabo cyo kubatizwa umubatizo abantu bose babatizwa baza bavuga ngo upfanye na Yesu uzukanye nawe icyo gihe bavuga ko hari umwuka wera uzumanuka mu mubatizo w'umuntu iyo yabatijwe uzumanuka umuntu wese uza gukomera abanzirizwa n'umwuka wera ashimwe nicyo gituma n'ijambo rizavuga ngo uwo mwuka ngo numara kubamanuka ngo uzabagira abagabo uzabakuza umuntu wese wuzuye umwuka wera azahinduka umwuka wera uzuhindura uza werekana ikimenyetso cy'uri mu mwuka wera uzuguhindura ashimwe iri jambo rero natekereje uko naryita noneho ndashatse kuvuga ngo reka tuvuge ko tuba muri kampani y'ijuru ntabwo ari kampani yayindi abantu baza bakora natekereje ukuntu ndavuga ngo reka uyu munsi umutwe w'iri jambo tuvuge ngo turi muri kampani ko turakorera kampani tugiye kuvuga kuri kampani yacu tugiye gukora publicity ya kampani yacu akamaro ka kampani turimo ashimwe akamaro k'igikorwa turimo icyo duhaye tuyikoramo akamaro k'iyi kampani yacu ni ukutubwira inzira y'umuyoboro w'ijuru ashimwe tuzi za kampani ziraza zikaba nyinshi abantu bakavuga ngo reka bakore za kampani hari abantu bagize imishinga y'imfuzi twebwe uyu munsi turi mu mushinga utuyobora kuja mu ijuru iwacu ashimwe hari umuririmbyi wavuze ngo tuzataha igihe nikigera tuzataha rero ijambo ry'Imana rituzanye muri uyu mwanya turavuga ku mwuka wera uzuyobora umuntu ukakuyobora ukaguhindura ukakwambika indi myenda utazaga wambara ashimwe niko umuririmbyi yavuze ngo none mwamutunganye ngo n'ururimi rwacu rwese
ngo kugira ngo nzoririmbire iyo ururimi rutarera rutarambara uzambikwa n'iki iyo umaze kwambara uyu mwuka wera byose biza bihinduka. Yesu ashimwe. Amen. Uyu mwanya rero bene data ngo icyakora ngo muzahabwa izo mbaraga umwuka wera ari umwuka ngo namara kubamanukira. Yesu ashimwe. Izo mbaraga ntiwazibona, iyo kampani ntiwayinjiramo, ntibishoboka. Uwo mushinga si uwawe, ariko tugiye kuvuga mu bamaze kuba konekite n'umushinga, abinjiye mu mushinga tuza tubareba. Abantu benshi bazakora imishinga bakavuga ngo imishinga ni iy'imfubyi. Igihe kimwe nigeze kuzabwira abantu ndariko nkaba bibabwira kaburage ariko kwari ukuri, nkababwira ndiyo mutagira Imana ngo dupfaka abana bacu b'imfubyi nshaka mwubonye. Ariko imishinga, ariko twe dufite umushinga utagira indi nyungu. Inyungu ni iyawe wewe wawinjiyemo. Tubwira ngo ni kanaka winjiye mbere ni naka winjiye mbere, turi mu mushinga w'Imana. Yesu ashimwe. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Amen. Aha hatubwiye umwuka wera, aravuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga ngo umwuka wera nabamanukira. Yesu ashimwe. Amen. Ngo kandi muzaba abagabo bo kumpamya. Icyo gihe rero nicyo gihe uzashobora kumuhamya udafite isoni, udafite ubwoba. Ese ikizakumara ubwoba ni iki? Nuko uzaba uhagaze uko Imana ishaka, nuko uzaba uhagaze na wa mwuka wera. Umwuka niwe uzoza ukubwira. Tugira mama Apotre aza tubwira, mama Domitira niho mumumenya, aza tubwira akatubwira ngo igihe kimwe yagiye mu ivugabutumwa igihe Imana imuhamagaye, ngo Imana aramuga ngo nagende gusa. Noneho ngo arashika yaje kubwiriza, ngo iwe agahagarara akabona iwe arahagaze, ngo ariko abantu bakumva ko aravuga. Nibyo aza tubwira, ngo bakumva ko aravuga, ngo ariko iwe ahagaze. Ngo yashaka akavuga ati none ko nahagaze aho wahagaze wagize ngo abantu bakumvishe gute? Ngo yazaga abona umuntu w'umugabo ngo umuhagaze iruhande, iwe akabona aracecetse, ariko abantu bakabona ni uhaye uvuga. Uwo ni umwuka Imana yazaga imutiza, iwe akaba igikoresho. Ariko iwe ngo yazaga avugishwa na wa muntu muri iruhande. Nuko yari yaramaze kwemerera ijwi ry'Imana bene data, akinjira mu ijwi ry'Imana, akinjira mu mushinga. Yesu ashimwe. Amen. Icyakora muzahabwa izo mbaraga bene data. Ntabwo twaje gutarama hano ngo tuje ku murongo. Izo mbaraga muzamumenya icyabazanye aha. Hari abantu benshi baba baramaze gucika intege, hari ibintu byinshi jewe iyo nitegereje ngasanga urugamba rw'intambara rwabaye gupfusha none neje abantu bari mu biriyo. Uyu munsi mu gitondo umusore yapfuye, umubyeyi yapfuye, ariko Imana ikatuzana aha hantu nzavuba, aha hantu nzambona ariko mu mutaka, mu mvura, mu mutaka ku zuba. Uyu ni umutaka. Yesu ashimwe. Amen. Umutaka w'umwuka wera. Imana igira ubwenge butandukanye n'ubwacu. Ngo icyakora muzahabwa izo mbaraga. Uwo mwuka wera namara kutumanukira bene data, icyo gihe ngo nicyo gihe uzatinyuka ukavuga Imana, uzatekereza, uzibuka ibyo Imana yagukoreye. Iyo uri mu mwuka wera uzutekereza neza, iyo uri mu mwuka wera uzuba muzima, iyo uri mu mwuka wera uza wambura. Ese uyu munsi uri mu gutarama umwuka wera ukagira icyo ukubwirira, ufite akamaro muri wewe. Uyu mwuka wera turi mu kureba dufite ikiborogo. Uyu munsi yari ikiborogo, duhaye dupfusha abantu bagahambwa, duhaye dupfusha abantu bahagaze. Ko turapfusha abasore, tugapfusha inkumi, tugapfusha abamama, tugapfusha abapapa. Kubera iki? Yuko batari mu mushinga. Hari imishinga iratandukanye. Uyu munsi ni ukuri nuko bataramanukirwa mwuka wera. Ariko hano aravuze ngo icyakora ngo muzahabwa imbaraga uwo mwuka wera nabamanukira. Yesu ashimwe. Amen. Ntabwo tuzakorwa n'isoni umwuka wera natumanukira. Azadutwikirira aho abandi bahaye bakorerwa isoni, ariko twebwe tizadukora. Nimba duhagaze neza, nimba mpagaze neza, nimba uhagaze neza bene data, iki ni igihe gikomeye, igihe cyo gushaka umwuka w'Imana. Umwuka w'Imana akaba ari uzoza ugufasha, akaba ari ukuyobora, akaba ari we ukubera umuyobozi, akaba ari ukubera umurengezi. Yesu ashimwe cyane. Amen. Amen. Umwuka wera urakenewe muri iki gihe. Umwuka wera uri mu gusanga abantu. Ubu ni ukuri, hari ahantu nageze
hari umuvuduko ngo kutambara ihuzu, hari ihuzu zimwe zimaze kurengwa abantu batacambara ngo ubu nyine ngo bigezweho n'imbi. Ariko se ibyo bintu uwo mubiri uhaye wambika niko n'umwuka wambaye. Umuririmbyi we yabivuze neza aravuga ngo none mwamutunganye, ngo n'ururimi rwacu twese gutunganywa nuko umwuka wera watubamwo biraruta ibindi byose. Ubu hari umuvuduko wo kwambara, ubu hari umuvuduko urimo gusanga umuntu aho yavuye yibagiwe aho ageze, ibintu byamutwaye ko kubona ibintu bihaye biba biteye isoni. Bene data, nimureke dushaka umwuka w'Imana, nimureke dushaka umwuka w'Imana. Kubaha kwacu umuririmbyi yaravuze ngo kutubera ikamba, ihuriro ryanyu ribabera ikamba, ngo tiribabere uruhombo. Titukagira uruhombo kandi twarataramye, titukagira uruhombo twaravugiye Imana, titukagira uruhombo twaramenye Imana. Yesu ashimwe. Amen. Amen. Yesu ashimwe. Hallelujah. Ya, uyu ni umwanya. Reka twongere dusome hano. Ni hahandi nanone muri iki gitabo ku 10 no kuri 34 sinzi nimba umusomyi yoba hari cyangwa nimba akomeza. Petero haravuga ngo ni 10 no kuri 34 haravuga ngo Petero aterura amagambo ati nukuri menye yuko Imana itarobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora izo gukiranuka iramwemera. Yesu ashimwe. Amen. Amen. ngo icyakora amenye yuko ni cya gitabo cy'umwuka icyamubwirije nuko yari amaze kwemera umwuka. Petero niwe wabivuze, aravuga ngo icyakora amenye yuko hari abantu benshi ku by'ukuri ngiye kwireba, je nakwireba sinari nkwiriye. Umuririmbyi yaravuze ngo nubwo ntari nkwiriye ngo waranzahuye. Imana aravuga ngo icyakora ngo menye yuko Imana itazirobanura ku buto. Yesu ashimwe. Imana itazireba abakomeye. Ejo bundi hari umuntu watubwiye, aratubwira ati ushobora kugira ijambo, ushobora kugira ubwenge, ariko udafite amafaranga, udafite iki, ijambo ryawe ntiryumvikane. Hari undi ushobora kugira amafaranga adafite ijambo nk'iryo afite, udafite n'ukuri no mu rubanza. Turabizi abantu bari mu gutsindwa bagahera mu mapirizo bari bafite ukuri, ariko yuko adafite amafaranga yo kugura urubanza akaruheramo. Ariko iba yaravuze ngo menye yuko itazirobanura ku butoni, kizirebera ku bakene, kizirebera ku badafite ubushobozi. Ariko aravuga gusa ngo uyemera akagenda uko ashaka, ngo Imana izimwemera. Yesu ashimwe cyane. ngo menye yuko itarobanura. Yesu ashimwe cyane. Amen. Iyo haba kurobanura ku butoni, nta muntu uba waravuye mu minembwe ngo agere muri ibi bihugu. Umugore utarize, bamwe batagira, sinzi uko mubabwira mwagera aha muza mureba abantu baje hari ukamubona ngo hariho bari bagomba kuja muri ibi bihugu bakabizungurukamo bakaza bagenda bagaruka. Ariko Imana aravuga ngo menye nuko yari afite umwuka wera wari wamuyoboye, yaramenye aho avuye amenya n'aho ahaya. Aravuga ngo menye yuko Imana itazirobanura ku butoni. Yesu ashimwe. Abamenye Imana nicyo gituma bene data ngo menye yuko Imana itarobanura ku butoni. Nta butoni Imana igira. Imana yo gusa izireba ukuri, ngo ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora izo gukiranuka iramwemera. Haleluya. Haleluya. Amen. Ngiye kukubwira ngo nubwo waba utarize bandugu yangu. Haleluya. Igikenewe uyu munsi ni ukubaha Imana. Igikenewe uyu munsi ni ukumenya uwo uri we, ni ukumenya uwo ari we. Ijambo riratubwira ngo tuza dutangirira i Yerusalemu. Ese mu rugo rwawe bari mu kuvuga ngo wataramye? Ese uyu munsi ntiwoba wataramye ariko batarabimenya ko wataramye? Ntiwoba wigize umunyamasengesho igitangaza ariko mu rugo rwawe batarabimenya, aho wewe umutima wawe utarabikwemeza? Yesu ashimwe. Nimureke imitima. Petero we yaravuze ngo
yarabivuze neza. Petero aravuga ngo aterura ayo magambo Amen. ngo ni ukuri kandi ukuri kurahira ni uko ikintu uba wamaze kukibona neza, waverisiye, wagenzuye, usanga ni ukuri kudahinduka. Aravuga ngo ni ukuri, ngo menye neza yuko itazirobanura ku butoni. Yesu ashimwe. Amen. Imana itarobanura ku butoni. Ku butoni ntibibaho, ngo ahubwo umwuma mu mahanga yose, wumva aya mahanga yose abamwubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera. Agakora bene da Imana abantu ko barakora imirimo, hari imirimo yo gukiranirwa. Dufite abayobozi bakora ibyo gukiranirwa, dufite abaririmbyi bakiraniwe, dufite abamama bahaye bakiranirwa, babyaye abana, ariko uyu munsi ko baratabana ku mihanda bakagenda kubera iki? Gukiranirwa. Imana itubabarire. Imana itubabarire. Imana itwambike umwuka wera. Umwuka ntushobora kwambara uyu mwuka ngo numara wambare gukiranirwa, ntibishoboka. Ibyo ni ibintu bibiri bihabanye, ni ibintu bibiri bitashana. Ntiwana kwibuka ko hari igitaramo baza bakikubwira kumva n'urusenda mu matwi yawe. Imana yo mu ijuru itubabarire. Ngo baramwubaha mu mahanga yose, baza bamwubaha, ngo gukiranuka iramwemera. Umuntu wese ukora ibyo gukiranuka iramwemera. Bene data, Imana ikeneye ko tuba abamama bakora ibyo gukiranuka. Imana tuzi abamama bakoze ibyo gukiranuka. Abigayeli ngo wa munsi wiwe hari yagiye kurimburwa n'umwami, ngo yari afite umunanda w'ikigoryi, ariko umugore w'umunyabwenge akora ibyo gukiranuka. Aravuga ati nimureke dutabare abitwaye, yirukira urugo rwe. Abigayeli umugore wakoze ibyo gukiranuka abamama, ariko dufite abagore bahaye bakora ibyo gukiranirwa. Muri iki gihe umuntu akumva nta n'urubanza bimuciriye, akavuga ngo nta kibazo, nta kibazo, nta kibazo. Kubera iki? Yuko akiraniye. Ariko hariya hatubwiye ngo umwuka wera nabamanukira. Yesu ashimwe. Umwuka wera, nimureke dusaba Imana itwambike umwuka wera muri iki gihe bamama, tureke kwikanga ubusa. Hari ibintu natekereje nibuka iwacu, ni ukuri narabivuze n'ahandi, kuko byanje ku mutima, byari bivuye mu gutekereza ibihe tugezemo, ibihe biduteye isoni, ibihe bidahaye bidutera ikibazo cyo kureba imbere, bihaye dutera tutareba imbere uko hameze. Imbere hari akaga, ariko uyu munsi ko turareba, umuntu ukora azunguruka imbere ye. Iyo uhaye uzunguruka imbere yawe ntushobora kureba ibiri hariya. Ariko umwuka wera natumanukira, nidupfukama tugasaba Imana. Abigayeli yabaye umugore ureba imbere, aravuga ati urugo rurarimbutse, umunanda wanjye ntiyagize ibyo bitekerezo, yabaye ikigoryi mu gutekereza. Mureke tureke kuba abanebwe mu gutekereza, mureke tureke kuba abanyentegeke mu gutekereza, mureke tuba abagore b'abanyembaraga mu gutekereza. Yesu ashimwe. Tuba abagore b'abanyembaraga mu gutekereza. Ijambo riza rivuga ngo abagore bazi kurira, ngo nibarira bakantakira, Imana yo mu ijuru izayumva iri mu ijuru. Abigayeli yatabaye urugo, umunanda wiwe yiyicariye mu rugo umutware we, arahaguruka ararurwanira. Debora yarwanya urugamba, hari abapapa barunaniwe. Yari yabaye umunyamwete mu gutekereza. Nimureke mwaba mama mwe, mureke tugire umwete mu gutekereza. Hari igihe umuntu azacika intege akavuga ngo nduyu jewe se, baza bavuga ese uko bavuze niko nawe wiyizi. Reba uko wiyizi. Mureke mbabwire, hari igihe uzacika intege ukavuga ngo bavuze ko bavuze ukamugenda ugacika intege. Ariko muzamwibuka, shaka uko wiyizi. Ese kuragendana nandi uyu munsi? Kuragendana nuko bavuze? Kuragendana nuko uzwi n'abantu? Cyangwa uragendana nuko uzwi n'Imana? Imana ntizireba uburebure bw'umuntu, ntizireba uburanga bw'umuntu. Ngo Dawudi atorerwa kuba umwami. Yesu ashimwe. Dawudi Imana yari yaramutoranyije, ariko kuko ngo karagahereza umwami, ngo baramubwira ati turakuzi wa mwana we, turakuzi kuza ukunda kwishyira hejuru. Hari igihe ugira ngo urahaguka bakakubwira ko wishize hejuru, ariko igihaye kigushyira hejuru ni iki? Reba igihaye kihagushira, reba igituma urwana no kuvuga, reba igituma urwana n'iki gitaramo.
uvuye mu kazi uvuye mu bitotsi kikuzukije mu buriri bwawe n'iki wa mama we wa mupapa we umukozi w'Imana mureke kwitwikira amakoti nimureke amakoti n'amakaruvate tuyashyire hasi amasuperi ubu nyine haje ayandi ngo ni ama-VIP hari abantu ngo batacambara wagize isanzwe ngo ni za siperi ariko umutima wambaye iki Imana itubabarire umutima wawe wambaye iki muri iki gihe umutima wawe ufite iki muri iki gihe Imana yabwiye Mose ngo ufite iki reba icyo ufite mu ntoki zawe aramubwira ngo mfite inkoni ati iyo niyo banga ryawe iyo Yesu ashimwe haleluya ngo afite inkoni wa mama we ufite uyu munsi gihaye gituma ukika intege ufite iki reba icyo ufite ariko utangiriraho muzi wa mugore ngo yari afite utuvuta ariko ngo ndeba neza ufite iki ati ni utuvuta duke aradusuzugura ati utwo ariko ushingiraho bene data iki ni igihe cyo guhaguruka nje ndi mu gutekereza niho nababwiye natekereje ibintu ndeba ukuntu duhaye twiruka kuri iyi si yewe wa Mana y'imbabazi we Imana igira imbabazi je narareje nsanga Imana imbabazi igira ni igihumi Imana iteye ubwoba twogiye kuryama ukamusanga umuntu yabaye itumbi undi hariya mu nzira ukamubona aratembye ariko imbabazi z'Imana ziyazidukingira ibyo bintu iyo Imana yari duhishuriye ngo tuzibone Yesu ashimwe amen muri nibyo ngo tumefuzwa mengi na roho wa Bwana haleluya haleluya tumefuzwa mengi na roho wa Bwana ewe mwanadamu simama imara haleluya Yesu ashimwe amen uzararaka mwuka wera nabamanukira bazi ndi mu gutekereza nkabona jewe aho bigeze ibintu zarahindutse imakanisa urimo kwinjira ukazura n'umwanya wo gushima Imana kandi amateraniro yera agomba gushimirwa mu Imana ariko ubukirisitu ni ikinege ikindi mbabwira aho tugeze ubu turi batwirwaneho turi ku rugamba twirwaneho ku giti cyawe zanezezwa n'ijambo riba mu gitabo cy'umugeni Yesu ashimwe amen igihe mukirisitu ngo yagiye ageze ku irembo yinjira neza ikibazo cya nyuma niko jewe baramubaza ngo ese ko waje wenyine nta rugo wagira ako kantu kaza kamfasha nzakabwira n'abana bacu ko waje wenyine aramuvuga ati narimba none wabasize uti uje uri inkokore badahuye aramubwira ngo narababwiye ntibumve bamuhizi aho hantu nza mpagera kumva ngeza ahantu Yesu ashimwe cyane waravuga ngo narababwira uriza nama mbona neza igisubizo kwiye ataja kubabwiriza baba baramubwiye ngo genda inshingano zawe zibasujuje ariko yari umugabo wari waratekereje abona ko atogenda wenyine kandi arababwiriza baramunanira ariko nibamunanira ni kwa kundi bazavuga ngo nushika ntibakwiyegereze ngo uzokunguta ibirenge yakunguse mukristo muzi ko gihe yagiye ngo baza bahamagara ngo yasaze hari naho bazavuga ngo baramufashe ngo baramuryamisha ngo bagira ngo wenda ngo ibisazi biragabanuka ngo noneho ngo baje gusanga ngo basanga bya bisazi ko biriyongera abakristo niko bazabamera muri aka kaga twagiye duhura ba mama haleluya Imana izayigishiriza abantu mu bibazo tuzatwumva akantu gato ukagazure muri bizaza ngo tumefuzwa mengi na roho wa Bwana ari jambo riza rivuga ngo mukristo anakamilika kwa jaribu rizari gukuza hari igihe kimwe uzunda wahuye n'ikibazo waza kwisanga watekereza neza Imana yagutiza akanya ko gutekereza ukaza usanga watekereza wasanga cyakigeragezo cyaje mu mwanya wawe kugira ngo kikwimbe hari ikigeragezo kiza kikwimbe Yesu ashimwe Imana kirizireba ngo hano ijambo ry'Imana ryambwiye kare ngo muzamutinya ibyica umutima ntimugatinya ibyica umubiri amen ntimugatinya ibyica umubiri ariko dufite ibiraya byica imitima hari abantu barimo kwisenya bagasenya n'imitima y'abantu
Yesu ashimwe. Ijambo ry'Imana riza ritubwira ngo ikigusha ntikizobu ngo ariko ishano kuzokiza. Ngeze muri iki gihugu reka mvuge gato, nasanze abantu winjira mu rusengero wasanga imyambarire umuntu wese akamaza nk'aho afite uburenganzira. Icyo gihe numvaga sinzi uko bibereye, kababwira nti mwaba mama we reka mbabwire amakuru, iri ni itorero ry'Imana, narabivuze ndabizira ngo buke umukobwa umwe arambwira ati mama Dorcas ibi bintu uzutubwira. Ntabwo natinyaga ngo ngo azabwire abantu bigeze kumva ngo ese imirundi yawe ngo bimeze iki. Ntimuzi ko ariyo makuru ngira, niyo mpamvu nza mbona kenye ndababwira ngo no, ubu haje ibisubiza abantu bari mu kwihangira za Bibiliya yaje kukubwira ngo Imana izireba umutima. Ni ukuri nta mana yoreba umutima, ntiwonagira umutima utarareba umubiri wawe ngo wambike neza imbere y'abantu. Narababwiraga nta hasi muri dushi, aha turi mu itorero ry'Imana, nimuhindure. Imana yo mu ijuru itugirire neza bene data, twambara umwuka w'ubuhindura. Ijambo ry'Imana bene data, iyi ni kampani ikomeye, iyi ni kampani tugomba kuzazamo umusaruro. Reka dusome irindi jambo ritoya hano muri Zaburi y'103. Yesu ashimwe. Amen. Yesu ashimwe. Nashatse kubabwira ngo uza wicara umenye ngo si uyu mushinga wanje kurabyara umusaruro mu rugo rwanje ko ndagaburira abana mwama n'ibisose. Yesu ashimwe. Amen. Amen. Haravuga ngo 103 muri Zaburi, ndahakunda pe. Haravuga ngo umutima wanje himbaza Uwiteka, ngo mwabindi mu byose ngo muhimbaze izina rye ryera. Umutima wanje himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yagukoreye byose, nta na kamwe. Cya gihe wari urwaye wakize ku bwayo, cya gihe wifuzaga umwana yaramuguhaye, cya gihe wari ushonje Imana ikuzanira inzira, igucira inzira yo kurya, cya gihe wari kuhunga Imana iragutwikira karumutaka w'imbabazi uza utugendaho nijoro na mugitondo. Ntukaza wibwira ngo ni amashuri wize, ntukaza wibwira ngo ni inzu nziza urimo, ntibibaho. Ntukaza wibwira yemewe iyo haba gutyo abatari bafite ibyo byose baba barapfuye barashizeho, ariko Imana ngo ikazirebera ku butoni. Yesu ashimwe cyane. Umutima waje we, umuntu Dawudi yari yamaze kuzura umwuka we, aravuga ngo atekereje ibyo Imana yamukoreye. Dawudi yahuye n'intambara z'uburyo bwinshi, ariko cyatumye Imana itamubwira ngo Dawudi umutima w'Imana uzawishimira. Kuko Dawudi yaza agahinduka agakenera umwuka kandi bakamubwiramo. Dawudi yari yarageze mu mwuka wera. Haleluya. Yesu ashimwe ba mama, Yesu ashimwe ba papa, Yesu ashimwe bakozi b'Imana. Usenga Imana iguhishurire kumenya guhagarara, iguhishurire dushobore gusenga twunguke kumenya yuko uwo mwaba ari byose. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Yesu ahimbazwe. Uyu ni umwanya mwiza, uyu ni umwanya wo kwiyitaho, uyu ni umwanya wo kwiyitaho. N'utiyitaho ntawe uzokwitaho. Mukristo yaravuze ngo narababwirije ntibakunda, ngo arinjira baramubwira ngo baramukingurira, irembo arinjira. Nuko yari yarakoze ibikwiriye. Nimureke dushake ibyo abantu uko barakora ibyo batagombye gukora, abantu uko barakora ibyo batakagombye gukora. Yesu ashimwe. Amen. Tukiri iwacu nagiraga ijambo muri Zaburi 119. Noneho nkumva ngasoma hato kandi Zaburi 119 ndagira ngo niyo igira amaverse menshi nimba atibeshe. Ariko yazaga ivuga ngo hahirwa abagenda batunganye ngo bakagendera mu mategeko y'Uwiteka, hahirwa bitondera ibyo yahamije ngo bakamushakisha umutima wose, ngo ni koko nta ubugoryi bakora. Haleluya. Haleluya. Ndababwiza ukuri Zaburi 119 aho
yarandeze imbana nayo imyaka 4 mu bintu kandi uko nukuri iratunga n'ubu nzanibuka icyo gihe kavuga ngo Mana nyiribihe warabikiye Imana izidukingira mu bihe bikomeye ikaguha umutaka witwikira mu mvura abandi bazi ngo kuravirwa ariko Imana ikamutwikira turashimye Imana yadutwikiriye muri ibi bintu kubereka ntabwo nzayibagira Imana yadutwikiriye muri ibi bihugu yatuzanye ntabwo twaje ku bwacu muri iyi nzu yaravuze ngo si ku bwaje ndiho reka babwire muza musenga Imana ibaha amasezerano umuntu utagira isezerano mu rugo rwe umuntu utagira isezerano ry'Imana ntiwotarama 2 3 ngo buri sezerano buri ry'Imana ikubwiye nuko utaba warakinguriye umwuka wera mubane nawe Yesu ashimwe amen abamama abamama bakinguye hari indi miryango abantu bahaye bakingura imiryango yo kubona za otorute izo batigeze kubona bikabeka ariko Imana izishimwa yuko bamama nukuri Imana izishimwa kuko mudahemukangwa n'ubusa muri iki gihe nico natekereje naringize mbabwire none ndatekereza umutekerezo bwanje ushaka ikintu gihaye kidukanga ushaka ikintu gihaye kidu noneho niba ukuntu tukira abana twagaza twiruka inyuma y'utunyunyuzwa abantu bose babaye mu giturage barabise mama hoteli uzuvuga ngo ngo umukobwa ngo ni villageoise natwe turi bari umuntu abiwe abana biwe baba villageoise ariko Imana itanze kugirira neza Yesu ashimwe yamanye tuzirebera ku butoni noneho niba ukuntu twazaga twiruka ku tuntu iwacu twe twahabaga bakavuga ngo ni utunyunyuzwa akuze noneho namanumva kukakirukira mu mutima ndababwira ngo tukiruka mu gatangura ngo kikubita hasi n'ubu iyo ngatekereza nikubita hasi mu mutima amaze noneho kakanyunyuzwa bagatanga iwanyu ukamugashira mu kanwa mwe mukazi ukagashira mu kanwa wamara kugashira mu kanwa utuzi twakanyunyuzwa twamatubwira mu rurimi twamaduhekera aho ngaho ariko wirutse n'ibindi ngoje sanga ni kubimina abantu bameze ko bariruka inyuma y'itunyunyuzwa ariko ngo umwuka wera nabamanukira inyuma y'itunyunyuzwa umwuka wera nabamanukira muziruka nk'abagore bahaye barwanira igifatika muzarwanira ibifatika muzarwanira ibigaragara Imana yo mu ijuru wa mama nukuri iraheza umugisha hano haratubwiye ngo mutima wanje we himbaza Uwiteka mutima waje we bwira umutima wawe ese uyu munsi urahimbaza iki urahimbaza kuko uhahereza yuzuye ibyo kurya urahimba ariko uzi yewe isi yaratangaje umuntu wujuje firigo ibyo kurya n'imyenda yuzuye inzu ariko ukamubona arasohotse ugatandukanye n'abana akabamo nk'umusazi ku muhanda ariko nimureke tuba abagore bitwari nk'Ababigayeli tuba abagore bitwari nk'Abadebora Yesu ashimwe amen abapapa ba Dawudi barahari bazaga bikubita ijambo rivuga ngo ugomba kugwa ariko nturambarare ngo sindambarara ndagwa akazuka niko Dawudi yaranze arahatana nico gihe baza bamwambika imyenda batazi icyo yambaye iwe yari yarakimenye mureke mbabwire ntawe uzokumenya nimba uteze kumenywa n'abantu ngo muri quartier bavuge gute yo uzimenya we ubwawe uzugenda uri fierite y'ukuri kumwe n'umwuka wera we uzoza umenye icyo Imana yakurinze ku manywa umenye icyo Imana yakurinze nijoro umenye icyo Imana yakurinze mu kazi umenye n'icyo wakoze aho wari uri hose we ubwawe Imana yo mu ijuru bene data tumenye inyungu yacu nigiye tumenye inyungu y'ubuzima bwacu nigiye Imana itubabarire amen aravuga ngo umutima waje we uwo ni umutima wari umaze kuzura umwuka wera ni umutima wari umaze kwisobanukirwa ni umutima wari umaze kugira guhagarara amaze ngo umare wavuye iriya wambaye wa mwuka wera Imana yamenye yuko wamutakaza abantu bakubutoni izo zose ngo amare kubishyira hamwe yamaze ahantu ijambo ryo guhambira aravuga ngo umutima waje we ngo himbaza Uwiteka Yesu ashimwe amen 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 Yesu ashimwe Amen. himbaza Uwiteka ngo mwabindimo byose ibindimo bijya byose bikubamo fata kimwe yewe bifata byose ntibakunda
ariko aravuga ngo mwabindimwo byose ngo nimuhimbaze ibyiwe byose yamabizana bwa butunzi bwiwe afite bwa bukene bwiwe afite bya bibazo byiwe afite naya zose aravuga ngo nimuhimbaze Uwiteka kuko yarazi ko harimo hari igisubizo. Yesu ashimwe. Igisubizo cyacu kiri mu Uwiteka nta kindi. Aravuga ngo umutima waje we ngo himbaza Uwiteka ngo ntiwibagirwe iby'Imana ibyiza byose ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Arahamye uwo ni umugozi ukomeye mama. Umugozi wacu twagiraga imigozi itandukanye, habaga imigozi icika hakaba n'imigozi bazaga bagira imigozi itazita gucika gusa. Uyu ni umugozi yahambirije hajya hose yavuze ngo ubikunda ngo iramwemera amenye ko itazisobanura ku butoni hariya hose yabizanye wagera muri Zaburi amaze arashima aravuga ngo umutima waje we himbaza Uwiteka. Bene data nimureke imitima yacu himbaza Uwiteka, nimureke imitima yacu inyurwe irimbe ya ndirimbo ngo mucuruze gusenga mwunguke kumenya ngo yuko uwo mwami ari zose numara kwirinda uzahambirwe ngo umutima ngo mwabindimwo zose mwe ngo nimuhimbaza Uwiteka. Reka iki gitondo ibikurimo bihimbaza Uwiteka. Reka iki gitondo ikikurimo cyose iki gitondo mama kikubera amahirwe. Iki gitondo kigico gihindura mu kigico gihindura ubana n'ubuzima bwawe. Ubugingo ni ikinege umuntu atazojana uzabwiriza. Mukirisitu yaravuze ngo narababwirije barananira barasigaye yajanye nabo, ariko uyu munsi ubugingo ni ikinege bwiriza ahasigaye wibwirize. Imana yo mu ijuru iduheze umugisha bene data. Imana yo mu ijuru tugirire neza. Iki cyumweru cy'abamama nimureke kitubere amahirwe. Umutima waje we icyampa umutima wawe ugahimbaza Uwiteka. Iki cyampa umutima wawe ngo ntiwibagirwe. Abantu ko baribagirwa twishwega no kwibagirwa. Yesu ashimwe. Twishwe n'urupfu rwo kwibagirwa. Uzi kwibagirwa abantu ko baribagirwa bakibagirwa inkambi bakibagirwa intambara baza bakurwaho abana bagapfusha abana, ariko yamara kurenga hari akibagirwa kwibagirwa. Imana yo mu ijuru dusaba Imana iduha umwuka wo kwibuka, umwuka wo kwibuka. Udafite umwuka w'Imana ntuzareka kwibagirwa. Abantu ko barisenyera ingo ijambo rizavuga ngo muzaja mu gihugu ngo nimumara kurya mugahaha ngo ntimubibagirwe, ariko abantu twaribagiwe. Abamama mutaramiye aho wafunguye telefone yawe biguheza imbaraga zo kwibuka, biguheza imbaraga zo kutibagirwa. Izo mbaraga tuzazihabwa n'umwuka we. Umwuka azakora ibintu bamama, umwuka aza gupfukamisha ugasenga. Umwuka hari abantu barimo kuza kuvuga ngo ntibagikora amafungo ngo ntibagishobora kugira ngo, ariko umwuka iyo yakujemo ibyo kugira ngo uze ubibona kamase ukabibona nk'ibitariho ukabibona nk'utatetse. Umwuka wera niwo dukeneye muri iki gihe. Dukeneye umwuka wera tube bakwirwaneho muri iki gihe. Kampani yawe yunguke, nitunguka bazoyifunga izofungwa. Yesu ashimwe. Haleluya. Ngo ntiwibagirwe tujanira ngo ntiwibagirwe ibyo Uwiteka yagukoreye. Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha. Imana yo mu ijuru ibagirire neza. Imana yo mu ijuru ibaheze kwiringira Uwiteka kuko ari we wabigukoreye. Imana ibagirire neza. Amen.